Akili, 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 akili. Muraho abana, ngiye kubasomera inkuru nziza. Apipo nawe akunda gusoma ibitabo. Inkuru y'uyu munsi ni Amashusho ariyerekana. Uruziga rukunda kwiyemera ruti: "Ni njye shusho irusha andi yose akamaro, kuko izuba n'ukwezi biteye nkanjye." Akira ati: "Ruziga, ndagukunda kuko ufite ishusho nk'iy'umupira wanjye." Mpande eshatu iriyemera iti: "Ndasongoye, nshobora gusimbuka mva mu nguni imwe njya ku yindi." Akira ati: "Mpande eshatu, inguni zawe nazo ndazikunda. Mbese usa n'agasate ka wotameroni. Inguni zako zituma nkarya neza." Kare amuca mu ijambo ati: "Uretse gato, mfite impande nyinshi kukurusha wowe mpande eshatu. Mfite inguni enye n'impande enye zingana. Njye mpagarara nemye, simpirima nkawe mpande eshatu." Urukiramende ruti: "Naho njyewe nanjye mfite impande enye, ariko njye ntandukanye namwe. Mfite impande ebyiri ngufi, nkagira n'impande ebyiri ndende. Urukiramende na kare rero bigira impande enye. Mpande eshatu igira impande eshatu, naho uruziga rwo nta ruhande na rumwe rugira." Akira ati: "Mwese muratangaje." Ahuriza hamwe ruziga, mpande eshatu, kare na rukiramende. "Nimurebe, nshobora guhuza kare na mpande eshatu ngakora inzu. Nshobora gukora umutemeri wa ice cream mu ruziga na mpande eshatu. Hanyuma mwese hamwe mwaba gari ya moshi, nanjye nkaba umushoferi. Mureke dukine." Iherezo. Inkuru irarangiye. Mwayikunze? Naho ubutaha. Bye!